Isengesho ry'umubyeyi kuri Yezu Nyirimpuhwe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mutima wuje impuhwe wa Yezu, nkuragije abana banjye. Ni we wenyine uzi imihangayiko mfite n'ibyo nkeneye byose. Nta wundi rero ushobora kuntabara utari wowe. Ndagusaba inema zihagije ngo nshobore kurera abana banjye. Nzi neza ko ntafashijwe n'inema yawe naba ndushywa n'ubusa. Yobora ibikorwa byanjye, murikira kandi unshyiremo amagambo afitiye akamaro abana banjye. Barinda icyaha cyose n'ingeso mbi zose, kandi ubatoze kujya mbere mu nzira y'ikiri icyiza, ubarinde urugero rubi nk'urinda imboni y'ijisho. Bahe kubaho no gukura mu bwenge, mu bwitonzi, mu ngabire no mu buzima bwiza, bityo babere ababyeyi babo impamvu y'ibyishimo, kandi babatere inkunga, bagirire rubanda akamaro, nawe baguheshe ikuzo ryinshi. Mucamanza w'ikirenga, igihe uzampamagara iruhande rwawe, uzampere abana kurindwa n'umubyeyi wawe mu mibereho yabo, kuko nzi neza ko uwo mubyeyi mwiza azabakorera ibyo ntashoboye kubakorera. Kubera ibyo rero Nyagasani Nyirimpuhwe, wowe wakunze cyane abana bato, ngusezeranyije kuzagukorera nta buhemu mu masengesho yanjye no mu mirimo yanjye. Nzasingiza kandi namamaze impuhwe zawe zitagira uruvugiro mu buzima bwanjye no mu gihe cy'urupfu. Ukwizera kwanjye kose nzagushyira muri wowe gusa. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.